Amazina yanjye nitwa Kennedy, navukiye mu ntara y'Amajyaruguru. Mu by'ukuri iby'ubuzima biragoye, sinari nzi ko ubuzima bwagenda gutya. Nifuje kubasangiza inkuru yanjye y'urukundo, mwumve agahinda nagize n'uburyo urukundo rugoye. Ndakeka buri umwe wese uzakurikirana iyi nkuru izagira ikimukoraho, kandi ntuzibagirwe kuduha igitekerezo mu gihe cyose tuzabana ukurikirana uko iyi nkuru yose yagenze. Aho uri hose uzibuke gukanda subscribe, wibuke no kwisangiza abandi ukora share kugira ngo itazigera igucika n'umunsi n'umwe. Nzagutangira iyi nkuru yose nkubwire uko yagenze ndetse nkubwire n'uko yaje kurangira. Reka dukomeze. Dutangira iyi nkuru mvuye mu rugo hari mu gitondo muri weekend. Nari nambaye itiriningi ndetse n'inkweto za siporo. Icyo gihe nari ndimo gukora siporo bisanzwe, nagendaga numva umuziki muri écouteur, ndimo kugenda niruka bisanzwe mu gitondo. Icyo gihe nibwo nagendaga ntazi icyo nitayeho kubera ko nari ndi relax gusa, nta by'akazi ndetse nta n'ikindi kintu natekerezaga. Ariko biratunguranye cyane ukuntu naje kunyerera nkaba ndaguye hasi, ariko mu by'ukuri nari nababaye. Ariko nkeguka natunguwe no gusanga imbere yanjye yari hahagaze umukobwa mwiza cyane cyane pe, ku buryo kubabara kwanjye uko nari ndimo kwiyumva ntatekerezaga ko andi imbere. Yarandebye nanjye numva rwose ntashobora kuripfana, habe no kwita ku buribwe ndetse n'uko nari imeze. Byanyanze mu nda, numva nshaka kumuvugisha, nubwo nawe yahise yihutira kumbwira ati ese ntubabaye? Nanjye nahise mubwira nti oya ntago mbabaye, reka nkumvishe uko nabivuze. Nubwo mbabaye kukureba binteye kumva rwose ntacyo mbaye. Ese baba bakwita nde? Excuse me, waba uretse kumbaza izina ryanjye basi ukabanza ukareba ko utakomeretse. Reka tubanze turebe, ndabona wakomeretse ku kirenge, urimo uravirana amaraso, urimo urashaka kumenya izina ryanjye kurenza uko wita ku buzima bwawe. I'm sorry, I'm sorry. Njye ibyo rwose nta kibazo, nzajya no kwa muganga kandi ntabwo nababaye cyane. Gusa icyari kinshishikaje basi wambaye ukambwira nuko witwa. Ibyo biratuma nkira rwose, ntubyiteho. Oh, it's fine. I'm Fiona. Nitwa Fiona. Nejejwe no kukumenya. Wambabarira tukazahura ko uyu munsi byibura ngiye kubanza kwivura, ariko nubwo nari ndi kumva ntakurekura. Oh, it's okay, it's okay. Gusa nari ndi busy ngiye mu kazi, urimo urabibona ndihuta cyane nakerewe ku kazi. Gusa I can give you my number tukazavugana nta kibazo. Ndabyihanganiye, gusa nizere ko nzakubona kandi nkwifurije guhirwa ndetse n'imbabazi ungiriye. Urakoze nawe. Merci. Ubwo navuye aho ngaho ndagenda, ariko sinitaga ko nababaye cyangwa hari ikindi kibazo icyo ari cyo cyose nagize. Ubwo mba ngeze mu rugo nditunganya, nubwo ntari nakomeretse bikabije, ariko mu by'ukuri ibyo ngibyo sinari nkibyitayeho. Isura, inseko, uko yambazaga byose byamporaga mu mutwe, ndetse usibye no kumureba ahantu hose nakandagiraga na buri kintu cyose nafatagaho nabonaga ari we. Ibyo bintu byakomeje kugenda bimbamo, mbaza uti warasinziye se? Ntabwo byashobotse. Gusinzira byaranze, mbura amahoro, kumuhamagara biranga bitewe n'ukuntu yari atinyitse. Numvaga ari ibintu bidashoboka. Naritekerezagaho, nkareba umuhungu nkanjye, nkareba ukuntu ntaragira icyo ngeraho, ndetse nkibaza ko hari na benshi bamutereta bitewe n'ubwiza bwe. Numvaga ko abasore tuzaba tumuhanganira bazaba ari benshi cyane. Nako ibyo narabyihoreye menya ko ari ubugoryi, bitewe n'uko n'ubundi nabyibazaga njyenyine, n'ubundi ntiyari ahari ngo ansubize cyangwa ngo agire icyo ambwira. Byari bindi mu mutwe nyine. Ariko n'ubundi nkongera nkigarura nkavuga nti ashobora kunyemera si cyangwa ntabwo azanyemera. Ese ubundi azemera ko tuvugana? Nimba imubwira se akantombokana. Ikindi ati se ubundi ko ari umwana mwiza, ubundi azabikora. Ibibazo byarakomeje bindwanira mu mutwe. Ariko nahise mfata umwanzuro mu mutwe ko nta kindi kintu ngomba kwishyiramo uretse gushaka uburyo nzamubona. Nakoze uko nshoboye kose, ndemera njya kugura amayinite ye ngo atanshirana, ndemera ngura ikarita y'1000. Namuhamagaye ndi gutitira, mbese ndi kumva ubwoba bwanyishe, nanjye ubwanjye ntazi ukuntu niyumva. Ibyakurikiyeho byari agahomamunwa. Yambwiye amagambo akomeye mu buzima bwanjye ntazibagirwa, ndetse no guhera uwo munsi naho umubabaro wanjye n'ibyishimo byanjye byatangiriye. Aha murabyumviye namwe, ntimuzacikwe n'igice cya kabiri. Ibuka gukanda subscribe, wibuke gukora share kugira ngo iyi nkuru izaryohere buri muntu wese uzayitega amatwi.